Niwibeshya ukagura imwe muri izi telefoni ngiye kuba nakubwira, agahinda kazakwica. Agahinda kazakwica, uzarira. Telefoni ya mbere, nugura telefone ifite gigabyte 64, dear, uzayigura uno munsi uyiryoherwe ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri uzatangira kuba urimo urarira hati: "Bizagenda bite?" Iyi ngiyi izahita yuzura mu gihe gito cyane, storage izahita yuzura. Nimara kuzura rero, uzi uburyo bizagenda? Telefone izagushyuhana, telefone igushyuhane. Iyi telefone izagustressa. Telefone iyo ari yo yose, ubu nta telefoni ya gigabyte 64 ukwiye kuba watakazaho amafaranga yawe. Never, ntuzigere unibeshya, kuko iyi telefoni yo izagusaza. Yaba ari iPhone, yaba ari iki, wakitegereza ugasanga ifite gigabyte 64, uzamwe akarongo ugenda ubyihorere, ugenda ushaka indi telefone. Noneho ya kabiri uzagura ikagusaza ni telefone ifite processeur mbi. Nyagasani, ahangaha hoho uzazana iminkanyari. Ati: "Ni ukubera iki?" Uzajya ujya kwishyura motari bitinde. Niba wibeshye ugashyiramo aka application ka banki, uzajya ujya kubikura amafaranga uyabikura iminsi 2, kubera ko telefone iba igenda muri ralenti. Reka ibyo tubireke. WhatsApp yawe noneho, twa kundi bakohereza ibintu bikuzura, dear, uzasaza imburagihe. Niwitegereza muri icyo gihe ufite iyo telefone, imvi zizaba zaje. Uzarebe hano hashobora kuzamo imvi kubera izo telefone. Iyo telefone ni telefone mbi, ugomba kuba wakitondera. Mbere yo kugura telefone rero, ujye ubanza umenye amakuru ya processor yayo, utazasaza imburagihe ngo sinakubwiye. Telefone ya gatatu rero izagusazisha imburagihe ni telefone icaginga gake. Ibi nta nubwo muzi ko bibaho. Hari telefone zidacaginga nyine byihuse, zigenda gakeya, zicaginga muri ralenti. Ahangaha hoho bizanaguhombya amafaranga. Uzajya ucaginga telefone ubona uyicaginze umunsi ari nshyashya. Umva, icyuya kizakurenga, icyuya kizakurenga, usanga nyine waguriye telefone kuyicaginga. Witonde. Noneho telefone ya kane rero izagusaza, hano nyumve neza, ni telefone ihenze kuba wayikoresha. Duhere ku ma Google Pixel, ugere ku ma Samsung, ugere ku ma iPhone. Dear, hari igihe utunga telefone batiri yayo ihenze utabizi, screen yayo ihenze, system charge nayo kuyishyiramo bisaba abatekinisiye nka Selfix. Rero biragusaba kujya kuri Selfix mu gihe phone yawe yamenetse screen, bakubwire screen yawe amafaranga igura mu gihe yamenetse. Icyo gihe uze babikubwire, ariko bashobora kubikubwira neza icyuya kikakurenga. Si ngaho nibereye. Iki cyari igice cya mbere kuri telefone ugomba kwitondera kugura. Nimba mushaka icya kabiri mubimbwire, cyangwa se nanone mujye mukomeza nyine mwisazira imburagihe. Ubona abasore benshi twazanye impara, ukagira ngo n'amatelefoni ntibirimo. Ntibagirwa kumfollowinga.